magambo y'Imana tuganiraho nk'uko nimaze kuvuga yitwa kurenza amaso inzitizi. Niyo topic tugiye kuganiraho, kurenza amaso inzitizi. Abakristo batsinda, abakristo babasha iby'urugendo, n'abarenza amaso inzitizi. Twese hari inzitizi dufite imbere y'ubuzima bwacu, hari ibirebesha amaso ugasanga ntibyashoboka, ariko imbaraga z'Umwami Imana, imbaraga z'Umwuka Wera zijya zibishobora bigakunda. Mu butumwa bwiza rero bwanditswe na Luka igice cya mbere mirongo itatu na kane tugeze kuri mirongo itatu na karindwi, reka dufatanye gusoma ubutumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya mbere mirongo itatu na kane tugeze kuri mirongo itatu na karindwi. Haravuga ngo Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Marayika aramusubiza ati, umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza. Nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru, uwitwaga ingumba none uku ni ukwezi kwe kwa gatandatu, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo riheri, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo riheri. Aya magambo y'Imana navuga, umukozi w'Imana yansabye ko twaganiraho, yambereye nk'igitsikamutima mu buzima bwanjye bwo kwizera. Ikibazo Mariya yarimo kubaza cyari gifite ishingiro. Yaravuze ngo ibyo bizaho bite ko ntararyamana n'umugabo. Ni iki gitangaza cyabaye ku buzima bwa Mariya, ku gusama kwa Yesu? Ni igitangaza kirenze ibindi bitangaza byose dutegereje, byo twibwira. Ni igitangaza cyakombye kutubera igitsikamutima mu rugendo rwo kwizera. Mu buzima bwo hagati mu rugendo, iyo nageraga kubishidikanyisha, nibwiraga iki gisubizo Malayika yamubwiye. Yambwiye ngo umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza. Igihe nabaga ndi imbere y'ibidashoboka, nongera nkibwira ngo umwuka wera azanzaho, azakingiriza, azagira ibyo atwikira, hanyuma ibidashobokeye abantu n'ibitadushobokeye bikunde. Iyo umwuka wera yabijemo, ibyitwaga impossible, ibyitwaga ibidashoboka bihinduka ibishoboka. Iyo turebye mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cya mbere, tubona ngo isi yari idafite ishusho, ariko umwuka w'Imana wagendagendaga hejuru yayo. Rero ibitadushobokera, ibidakwirwa mu mbaraga z'abantu, iyo umwuka wera yabijemo birashoboka. Uko Mariya yabajije ngo ibyo bizaho bite ko ntararyamana n'umugabo, Marayika akamuha igisubizo kitureba, cyagombye kuduherekeza ubuzima bwose. Ibitadushobokeye, ibidakwirwa mu bwenge bwacu, ibyo dutegereje ku bacu tukabona ntaho byava, tukabona byararangiye, uzagiye ubika ku mwuka wera ashobora kubizamo akabitwikira bigahinduka ibishoboka. Rero kurenza amaso inzitizi, natangira mvuga ko bigoye, biragoye ndetse ntibishoboka iyo amaso yawe nta kindi kintu yasingiriye. Kurenza amaso inzitizi biragoye, twanavuga ngo ntibishoboka igihe amaso yawe nta kindi kintu yasingiriye, nta kindi kintu yigeze yerekwa, umutima wawe ukaba nta kinyuranye n'izo nzitizi wakiriye. Icyo gihe kuzirenza amaso bihinduka ibidashoboka, bihinduka ibikomeye. Inzitizi ureba ubasha kuzirenza amaso ari uko ufite ikindi ureba hakurya yazo. Ngo inzitizi ziri imbere y'ubuzima bwawe, ziri imbere y'ubuzima bwanjye, ibintu bitugoye cyangwa biducharenginga biri imbere yacu, tubasha kubirenza amaso rijyari iyo dufite ikindi kintu tureba hakurya y'izo nzitizi. Ibyacu rero nk'abana b'Imana si ikindi tureba, nicyo ijambo ryatubwiye, n'iki Imana yavuganye natwe. Nubwo kugira ngo mbashe kurenza amaso yanjye inzitizi, kugira ngo ubashe kurenza amaso yawe inzitizi, nuko hari ikindi uba wasingiriye. Icyo dusingira, icyo tureba hakurya y'inzitizi si ikindi, ni iki Imana iba yaravuganye natwe, ni icyo twasomye mu ijambo ry'Imana. Hari igihe kiba ari ikintu kidafatika, hari igihe biba ari ibintu utapruva umuntu utamubwira, ariko icyo Imana ivugana natwe, inzitizi zihagaze imbere yacu, kitubera nk'ikintu twabonye n'amaso, kikatubera ikintu dushobora kurenza amaso y'inzitizi tukakibona, kandi gisa nk'ikidahari kuko kiri mu ijambo, kuko twacyongorewe n'Imana. Icyo gihe ijambo riva mu nyuguti dusoma muri Bibiliya, rikaduhindukira nk'iryambaye umubiri, rikamera nk'irifatitse. Urugero, niba hari inzitizi runaka y'ubushomeri iri imbere y'ubuzima bwanjye, niba hari inzitizi runaka yo kuba ntazi aho nzaba n'aho nzatura nta nzu ufite iri imbere y'ubuzima bwanjye, ariko kuko hari ijambo ry'Imana ryavuze ngo abeshya mu mazu abatagira shinge na rugero, rikambera nk'inzu yubatse, rikambera nk'ikintu gifatika, rikambera nk'ubuzima kandi ntarihari. Natekereza rya jambo Dawidi yavuze muri Zaburi ya 23 ngo ajya ntegurira ameza mu maso y'abanzi banjye, ni umwungeri wanjye ntacyo nzakena, ngatangira kuba nk'umuntu watunze kandi ntacyo mfite. Rero hakurya y'inzitizi tuhabona iki? Abizera, abana b'Imana. Icyo tureba hakurya y'inzitizi ni iki Imana yavuganye natwe? Ni ijambo ry'Imana. Nicyo tureba rikava mu nyuguti, rikambara umubiri, tukamera nk'abaribona, tukamera nk'abarimo babitumbiriye biri hari imbere twenda kuzagerayo, kandi mu by'ukuri nta bifatika bihari. Reka ntinyuke mvuge ngo biba bisa n'ubusazi. Biba bisa n'ubusazi iyo mvuga ngo icyo navuganye n'Imana, mfite ijambo Imana yambwiye, mfite ijambo nisomeye, mfite ijambo numvise. Bisa n'ubusazi ku bantu batizera ibyo twizera, kuko ijambo ryonyine ridafite igikorwa, ridafite igifatika, bimeze rwose nk'ubusazi. Kuko ivugana natwe itagaragara, ntitubasha kubyereka abandi.
ariko tuba dufite icyo twibitseho ariko tutabasha kwereka abandi, tutabasha kwereka abo tubana, abo twashakanye, abo dusengana, bene wacu, arimo batubaza bati se ubu ntabwo wasaze wizeye iki? Ariko icyo twavuganye n'Imana yacu itagaragara twebwe tuba tugifite nk'aho ari ikigaragara. Rero navuga ngo rwose biba bisa nk'aho ari ubusazi, ariko turabifite, tuba tubizi, ndetse iyo tubifite biturinda guhangayika, biradukomeza mu rugendo, biduha imbaraga zo gutegereza igihe bizasohorera, biduha imbaraga zo gukomeza tureba imbere ahasa nk'ahatagaragara, bisa nk'ibisazi ku bandi, ariko twe twabihawe, twe twabibwiwe, bitubera imbaraga zishikamisha umutima wacu, tugatekana, tugatuza. Iyo turebye mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Abakorinto igice cya kane mirongo cumi n'umunani agace ka A karavuga ngo natwe ntitureba ku biboneka ahubwo tureba ku bitaboneka. Abizera batunzwe no kureba ku bitaboneka. Ibiboneka twamaze kubisingira, turabifite, ariko tuba tureba imbere, dufite ahandi hantu turimo tuganana n'Imana. Umuntu wese ugendana n'Imana, nubwo yaba agize imyaka 90, nubwo yaba agize imyaka 100, aba afite ahandi hantu imbere areba, kugeza igihe tuzagera mu bwami bw'Imana, kugeza igihe tuzatahira i Siyoni. Duhora tureba imbere, ntabwo tugarukiriza amaso aho duhagaze. Aho duhagaze twahageze, Imana yarahadushoboje, ariko duhora tureba imbere. Niyo mpamvu aya magambo yo mu Bikorinto kabiri kane cumi n'umunani ngo natwe ntitureba ku biboneka ahubwo tureba ku bitaboneka. Abizera, abakristo, dutunzwe no kureba ku bitaboneka. Igihe amaso yacu azagarukira ku biboneka, tuzatsindwa, tuzananirwa, tuzambera nk'abandi. Imikorere y'Imana yacu rero itandukanye n'iyacu, imikorere y'Imana itandukanye n'iyacu, iby'Imana ikirisha bitandukanye n'ibyo kenshi twebwe tuba twizeye. Nanone muri uru rwandiko rwa mbere rw'Abakorinto igice cya mbere umurongo wa 21 hari ahantu bavuga ngo Imana yahisemo gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Bivuga ngo ibintu Imana ikirisha akenshi bisa nk'ibitarimo ubwenge. Nusoma muri Bibiliya tuzabigarukaho wenda ku munsi w'ejo, uburyo Imana igenda ikirisha ibintu bisa nk'ibidafite imbaraga, ibintu bisa nk'ibidashobotse, ariko ibyo ngibyo ni byo Imana yahisemo gukoresha. Ngo Imana yahisemo gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Ubutabazi bwawe bwose nugerageza kuwukwiza muri logike yawe n'ubwenge bwawe ntabwo buzakwirwamo. Ushobora kwitegereza umwana wawe wananiranye, wapfuye mu rumogi, ugasanga byararangiye, ukavuga uti yazuka ate? Yabaho gute? Uru rugo rupfuye rwaboze rwazuka gute? Uyu muntu wabaye ikirara yagaruka gute? Nuvuga ngo mu maso no muri logike ntibikwirwamo. Ariko Imana yacu yahisemo gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Ku Mana birashoboka. Haba hakiri ibyiringiro ijana ku ijana iyo abantu bagihumeka. Rero inzira z'Imana zitandukanye n'izacu. Nanone yarongera avuga muri iki gice cya mbere cy'Abakorinto ba mbere ku murongo wa 18 aravuga ngo ijambo ry'umusaraba ku barimbuka ni ubupfu, ariko kuri twebwe bakizwa ni imbaraga z'Imana. Ijambo ry'umusaraba ku barimbuka ni ubupfu, kuko ntibikwirwa mu bwenge, ntibikwirwa muri siyanse, ntibikwirwa muri logike z'abanyabwenge. Ijambo ry'umusaraba ku barimbuka ni ubupfu, ariko kuri twebwe bakizwa ni imbaraga z'Imana. Iri jambo ririmo imbaraga, iri jambo rirakiza, iri jambo ribeshaho aho ibintu byari binaniranye, iri jambo riratugize, ritubeshejeho, riradutunze. Imana yacu tugirire neza. Ubwo rero mu magambo tugiye kuganira mu by'ukuri natwe ukavuga ngo ntabwo nkuzaniye umuti ukubwira ngo wakanda hano bigakoreka, oya, ahubwo nje kukongereramo ubundi bupfu, ariko ni ubupfu bukiza. Ni ubupfu bwantabaye kandi bukintabara uyu munsi. Ni ubupfu bubeshejeho abizera benshi muri iyi si ikenera logike, ikenera proof na demonstration, ariko ubu bupfu buradutunze. Ubupfu bwaradutunze mu minsi yatambutse, buduhagaritse aho tutarotaga, budukorera ibyo tutatekereza ko bishoboka. Ubwo nibwo bupfu ngarutse kukubwira, ubupfu bukiza. Imana ahisemo gukirisha abayizera ubupfu bw'ibibwirizwa. Nta kintu bakandaho muri urugendo rwo kwizera bivuga ngo ndakanda aha ngaha bihite bikoreka, ariko dutungwa n'ubu bupfu bw'ijambo ry'Imana. Ni ubupfu ku banyabwenge, ni ubupfu ku batabyizera, ariko kuri twebwe n'imbaraga zikiza. Imana yacu tugirire neza. Abakiranutsi tubeshwaho no kwizera. Ufite kurenza amaso inzitizi si ikindi, ni ukwizera. Abakiranutsi rero bo babeshwaho no kwizera. Imana yarabishimangiye muri Bibiliya inshuro zigeze kuri enye ko abakiranutsi bazabeshwaho no kwizera. Igihe umukiranutsi yarambitse kwizera abapfuye biba birangiye. Imana yarabishimangiye muri Habakuki kabiri murongo wa kane, irabishimangira mu Baroma igice cya mbere murongo wa 17, mu Bagalatiya gatatu 11, mu Baheburayi 10:38. Icyo kintu Bibiliya ijya gushimangira nuko kiba ari ingenzi. Abakiranutsi rero nshuti z'Imana, nta kindi kitubeshejeho, tubeshejweho no kwizera. Kwizera kuradutunga tukabaho, tukarenza amaso izi nzitizi ziduhagaze imbere, tugatunga kwizera, hanyuma urugendo tukarukomeza kandi tukarubasha. Ibyiringiro byacu rero biba biheze iyo kwizera kwacu twakunyazwe. Iyo umukiranutsi yanyazwe kwizera apfa ahagaze, ubuzima bwe burumagara, ibyiringiro bimushiramo, arabihirwa muri urugendo, akabaho iby'isi atabirimo, iby'Imana atabirimo, ataryohewe na hamwe.
iby'isi nta birimo ngo abyenjoyinge kugeza igihe bizamwicira kuko birarimbura, iby'agakiza nta binezerewe abari aho hagati yarabihiwe n'urugendo. Iyo umukiranutsi yarambitse kwizera, iyo kwizera kumushizemo, abanyazwe rwose apfa ahagaze. Kandi iyo kwizera kwadushizemo, tuhakorera amakosa menshi. Ibyemezo bipfuye niho hantu tubifatira, ibyemezo bisubiza abantu inyuma n'intambwe bari barateye bakayivaho niho hantu tubifatira, ibyemezo uzasubira inyuma nka nyuma y'imyaka ingahe ukaba wabyicuza niho hantu tubifatira, iyo kwizera kwadushizemo. Iyo turebye gatoya mu ngero zo muri Bibiliya, tubona umukozi w'Imana Sara, umugore wa Abrahamu, igihe kimwe yashizemo kwizera, akoresha umugabo we nawe wari uhagaze nabi muri iyo minsi, amukoresha amakosa. Mu Itangiriro igice cya 12 nako cya 16 umurongo wa kabiri, ngo Sarayi abwira Aburahamu ati, dore Uwiteka yanyimye urubyaro, ndakwinginze gira umuja wanjye inshoreke, ahari nazabonera urubyaro kuri we. Aburahamu yumvira Sarayi. Sarayi iyo kwizera ko ari kumushizemo yakoresheje umugabo we amakosa, na n'uyu munsi agifite ingaruka. Murabizi by'Abayisraheli n'Abarabu, ni ukuvuga ngo kwizera ko ari kumushizemo. Nyamara mu gice kibanza Imana yari yabasuye, mu gice cya 15 irababwira ngo muri kigirwa, ni igihe Aburahamu yari ananiwe akabwira Imana ngo, Mana Eliyazari umunyadamasiko niwe uzaragwa ibyanjye, Imana ikongera kumubwira ngo mu rukiryi rwawe, ni ukuvuga ngo mu nda yawe niho hazavamo urubyaro ruzaragwa ibyawe. Ariko ku gice gikurikiraho barananirwa nk'uko abantu bose bajya bananirwa. Mu bihe rero byo kunanirwa, uzirinde gufata ibyemezo bikomeye, kuko ibyo byemezo bijya bivamo amakosa ashobora kuduherekeza n'ubuzima bwacu. Igihe kimwe na none Eliya, umukozi w'Imana Eliya, yarananiwe mu rugendo rwo kwizera, ni ukuvuga ngo yananiwe kurenza amaso inzitizi zari zimuhagaze imbere, yatinye Yezebeli, atinya ibihe abahanuzi b'Imana bari bishwe, nawe yifatira icyemezo kigoye. Mu Bami ba Mbere 19 umurongo wa kane, cyari icyemezo mu by'ukuri cyo gushiramo intege, cyo gushiramo kwizera, cyo kunanirwa kurenza amaso inzitizi. Ku murongo wa kane muri iki gice cya mbere cy'Abami, igice cya 19, aravuga ngo, ariko agenda wenyine urugendo rw'umunsi umwe mu ishyamba, ahageze yicara munsi y'igiti cy'umuratemu yisabira gupfa, ati, Uwiteka ndabirambiwe, icyabimara ni uko ubu wakuraho ubugingo bwanjye, kuko ntaruta basogokuruza ubwiza. Uyu wari umunaniro, kuko ari ukunanirwa kurenza amaso inzitizi z'ako kanya, ko ari ukunanirwa kurenga ibyo arimo areba ngo arebe hakurya. Ariko Imana ishimwe ko igitabara abantu bayo. Imana yaramusanze, irambwira ngo haracyari umurimo, arongera aragaburirwa, hari abo ugomba gusengera, hari abami wimuka, hari umuhanuzi uzagusimbura, uzakomeza umurimo. Imana imwongeramo imbaraga. Rero muri iki gihe cyo kutarenza amaso inzitizi, abantu b'Imana bigeze kugendana n'Imana, abakozi b'Imana bigeze gukomera, abakristo beza bari barabaye abizerwa, iyo bahafatiye ibyemezo bajya bahafatira ibyemezo bibi. Mu gihe wananiwe kurenza amaso inzitizi, basi uzabeho ucecetse, wifata ibyemezo bikomeye, ejo bitazagaruka ubuzima bwawe. Iyo turebye nanone ubuzima bwa Petero, Petero intumwa mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 21 ku murongo wa gatatu, yarivugiye ngo njyewe nsubiye kuroba. Mu yandi magambo, umutima we haravugaga ati, sindi bibi bintu nagiyemo, iby'uyu mwami yadusizemo, ibyo Yesu yadusizemo, dore arapfuye, yaradusize, ntitureba imbere, twasize abagore, twaretse umurimo. Byari ibihe atarimo gusingira ibyo Yesu yari yarababwiye. Yesu yarabwiye ko nzabagira abarobyi b'abantu. Yesu yarababwiye ngo ntabwo muzasigara mwenyine. Yesu yarabwiye ngo ngiye gupfa ariko kandi nzongera kuzuka. Ariko inzitizi z'ubwoba bw'Abayuda barimo bamwica, n'Abaroma bamere nabi, n'abayobozi b'amasinagogi bamere nabi, abariza ahanga amaso ako kanya, ananirwa kureba hakurya, ananirwa kureba nyuma y'umuzuko, ananirwa kureba ibintu byose Imana Yesu yari yarababwiye mu myaka yose yagendanaga nabo. Aravuga ngo nisubiriye kuroba. Ariko Imana y'imbabazi ishimwe ko itagitureka burundu, Yesu arongera amugarukaho igihe yari amaze kuzuka. Ahageze ntigeze amushinja, ahubwo yaraje aravuga ati, bana banjye mufite ibyo kurya? Abokereza ifi, abokereza umutsima, arabagaburira. Yohana wari kumwe na Petero aravuga ngo, yo disi ni umwami, agenda yirukanka. Imana ishimwe ko Petero yaje kugaruka mu murongo. Ariko reka dusubize amaso gatoya, iyo Petero agendera rimwe, mbega igihombo cyari kuba mu bwami bw'Imana, mbega igihombo twari kuba dufite. Ubuhamya bw'ubuzima bwa Petero, iby'Imana yamukoresheje igihe yuzuye umwuka wera, abantu ibihumbi bakijijwe, ntabwo twari kuba tubifite iyo Petero aza kuba yarananiwe burundu. Imana ishimwe ko Yesu ajya agaruka ku bantu be, ko atajya abasiga bonyine. Uko rero akenshi niko bimera kubera benshi baba bananiwe kurenza amaso inzitizi. Benshi bagwa hagati mu rugendo bagasoza nta buhamya, aho kugira ngo babe icyitegererezo cyo kwerekanirwaho imbaraga z'Imana, bagahinduka nk'ikigusha mu bari mu rugendo. Abananiwe hagati aha ngaha twaberekezaho amaso tukatugira ngo Imana yacu irahemuka,
tukajya tugira ngo Imana yarabaretse bikatubera ibitugusha aho kutubera ibidukomeza. Ariko umuntu yikomeje muri uru rugendo akiyemeza kurenza amaso inzitizi aba ahagaze imbere uyu munsi, ahinduka ubuhamya ku bandi bizera bazaca muri iyo nzira. Iyo nciye mu nzira y'ibibazo n'ingorane sinanirwe, abantu baje inyuma yanjye baravuga ngo rutanse haciye natwe tuzahaca. Ariko iyo nguye hagati aho ngaho mu rugendo, iyo naniriwe hagati aho ngaho, baravuga ngo Imana itaratabaye rutanse natwe ntizadutabara, tugahinduka ikigusha kandi twari kuba inkomezi ku bandi. Rero abizera benshi baguye hagati aho ngaho, bahagaze imbere y'inzitizi nk'uko twese tuzitambukaho. Ariko nagira ngo ngo inzitizi zihagaze imbere y'ubuzima bwawe zifite iherezo. Harimo ubuhamya uzakomeza abandi bera benshi, niwemera gukomeza, niwemera kuzirenza amaso ukareba hakurya ukumva icyo Imana ikubwira, uzabera intege, uzabera inkomezi abandi bera benshi. Ariko nubwo hagati bizahinduka nk'ikibazo gituma abantu bibaza ngo haraho Imana ntiyabatabaye, aharaho Imana yarabaretse, Imana yacu tugirire neza. Ntabwo Imana ijya inanirwa gutabara abayitegereza, ariko abayitegereza nibo bashobora kugera hagati bakivana mu by'urwo rugendo, bagacika intege rwose bakabivamo, bigatuma babarebera kure abatazi neza inkuru zabo, bagira ngo ni Imana yananiwe gukiza abayizera. Imana yacu tugirire neza. Wongere wibuke wa murongo twahereyeho hariya Mariya yavuze ngo ese ngo bizagenda bite, bizashoboka bite ko ntararyamana n'umugabo, kandi koko cyari ikibazo gikomeye. Ni gute umuntu yatwita nta mugabo babonanye, nta mugabo baryamanye, ariko ku marayika yamubwiye ngo umwuka wera azakuzaho n'imbaraga zisumba byose zizagukingiriza. Nicyo gituma uwera azavuka azitwa umwana w'Imana. Uzajye uhita uhora wibuka ko dufite umwuka w'Imana twahawe, udushoborera ibidashoboka, ujye udushyiriraho inzira aho zitari, ujye utuzurira ibyamaze kubora. Yesu igihe yajyaga kumva Lazaro yabwiye bashiki be, arababwira ngo nimwizera murabona ubwiza bw'Imana, nitwizera natwe turabona ubwiza bw'Imana hakurya y'inzitizi. Niwizera uru rugendo ntuzarusoza utabonye ubutabazi bw'Imana mu byitwaga ibidashoboka, mu byananiranye mu bwenge, mu byananiye abantu, uzabona ineza y'Imana. Gundira kwizera kwawe, emera kurenza amaso inzitizi, ntugarukirize ahangaha. Mwibuke ko abizera nako abakiranutsi, yego ni nabo bizera, dutunzwe no kwizera. Nukurambika hasi uzapfa uhagaze, iyi si izakumira bunguri, Satani azakubasha. Ariko nutarambika kwizera kwawe, ibyo Imana ikugambiriyeho uzabihagararamo. Ntuzabihagaramo wenyine, uzabihagarikamo n'abandi, uzafasha abandi bantu benshi gukomeza muri rugendo. Ubuhamya bwawe n'ubw'agaciro mu bwami bw'Imana, kunesha kwawe n'ubw'agaciro mu bwami bw'Imana. Yaba uyu munsi Bibiliya yari icyandikwa, hari kujya hajyamo ubuzima bwawe bw'ibyo watsinze, hari kujya hajyamo ubuzima bwanjye bw'ibyo natsinze n'ibyo nashoboye. Narwara Imana yarakiza, bikandikwa ngo Imana yakijije utansi indwara idakira, yamukirije abana indwara idakira, yaramutabaye igihe ibintu byari binaniranye. Iyo Bibiliya zari kuba zicyandikwa, hariko harimo imirimo ikorerwa mu buzima bw'abera. Rero wikwemera gucogora, wikwemera kunanirwa, komeza urugendo. Uri igihamya gikomeye mu bwami bw'Imana. Wikwemera kuba umuntu watuma abantu bari inyuma mu rugendo bavuga ngo haraho Imana igireka abantu. Imana ntigireka abantu, abantu bayibaherekeza iteka kuzageza ku musozo w'urugendo bagiye kubana nayo. Reka dufate urugero rutoya ku bana ba Isiraheli. Turasoma ahantu hariho gatoya mu gitabo cyo kubara igice cya 14. Turahera ku murongo wa kabiri tugeze ku murongo wa 11. Ni urugero rwiza dushobora kureberaho urugendo rwo kurenza amaso inzitizi. Ariko nanone ni isomo dushobora kwigiraho iyo abantu batarengeje amaso inzitizi uko bibagendekera. Imana yacu idutabare. Reka dusome mu kubara igice cya 14, murongo wa kabiri, ndageza ku murongo waho wa 11. Kubara 14, kabiri, tugeze kuri 11. Haravuga ngo Abisiraheli bose bitotombera Mose na Aroni. Iteraniro ryose rirababwira riti, iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu, Uwiteka tujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota? Abagore bacu n'abana bacu bazabimenyago, ikiruta si uko twasubira muri Egiputa. Iyo ni ijwi ry'intege nkeya. Ku murongo wa kane baravugana bati, twishyireho umugaba dusubire muri Egiputa. Murongo wa gatanu, maze Mose na Aroni bikubitira hasi bubamye imbere y'iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryari riteraniye aho. Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune bari mu bari batase icyo gihugu bashishimura imyenda yabo. Ku murongo wa karindwi ngo babwira iteraniro ry'Abisiraheli bose bati, igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane, niba Uwiteka twishimira aza tujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Ku murongo wa cyenda, icyakora ntimugomere Uwiteka kandi ntimutinye bene icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima ntibagifite ikibakingira, kandi Uwiteka ari mu ruhande rwacu ntimubatinye. Iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye, maze ubwiza bw'Uwiteka bubonekera Abisirayeli bose bari mu ihema ry'ibonaniro. 11. Uwiteka abwira Mose ati, ubu bwoko buzageze kunsuzugura, buzageze kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo.
cumi na gatanu kugeza kuri cumi na karindwi ngo none niwice ubwo bwoko nk'umuntu umwe. Amahanga yumvise inkuru zawe azavuga ati Uwiteka yananiwe kujyana ubwo bwoko mu gihugu yarahiye ko azabuha. Icyo ni cyo cyatumye abwicira mu butayu. Dore icyo ni cyo cyatumye abwicira mu butayu. Reka tube turangirije aho ngaho ku murongo wa cumi na gatandatu. Ndifuza ko twafatanya uru rugendo tukagenda twurwumva tukarwigiraho uburyo kurenza amaso inzitizi bitabara, ariko uburyo kutarenza amaso inzitizi nabyo bitera ikibazo. Kuri uyu murongo wa kabiri n'uwa gatatu ngo Abisirayeli bitotombera Mose na Aroni, iteraniro ryose rirababwira riti iyaba twaraguye mu gihugu cya Egiputa cyangwa iyaba twaraguye muri ubu butayu, Uwiteka tujyanira iki muri icyo gihugu kugira ngo tuhicirwe n'inkota? Abagore bacu n'abana bacu bazabe iminyago, ikiruta si uko twasubira muri Egiputa. Iyo umuntu yahumwe amaso n'inzitizi nta kindi abona. Aba bantu babonaga urupfu, bakabona ubutayu gusa, babonaga ibibi byonyine. Ni ukuvuga ngo iyo inzitizi zaduhumye amaso, iyo twananiwe kuzirenza amaso, nta kindi kintu tubona. Tubona urupfu, tukabona ubutayu, tukabona ibintu bibi gusa. Umuntu atangira kwifuza ndetse ibibi yahozemo. Aha niho uzumva umuntu avuga ngo kera ntarakizwa, nari nimereye neza. Iyo umuntu yananiwe kurenza amaso inzitizi yifuza ibibi yavuyemo, akaba yavuga ngo ntarashaka, igihe nari nkiri umusiribateri nari nimereye neza. Undi yarushwa n'urubyaro, umwana yamubana mubi, yamubana ikirara, aravuga ati ahara wiyo ntabyara. Hari ababyeyi bababazwa n'abana bakagera ku rwego kuvuga ngo ahara wiyo ntabyara. Ariko reka mvuge ngo ibyo byose biragatsingwa n'Uwiteka. Uwiteka ashimwe ko yaguhaye agakiza ntatumupfira muri Egiputa. Uwiteka ashimwe ko yaguhaye gushaka. Uwiteka ashimwe ko yaguhaye kubyara. Ariko iyo inzitizi zaduhumye amaso, ibi bintu byose byiza twakorewe n'Imana turabyicuza. Tekereza aho umuntu yicuza kuvuga ngo mbere ntarakizwa. Aba inzitizi zizamuhumye amaso kugeza ku rwego atamenya umumaro w'agakiza. Umumaro w'agakiza wadukuye mu rupfu rw'iteka, twatandukanijwe na Satani, twari buzarimbuke. Ariko ibyago n'amakuba iyo tubanye tubibanye byinshi, hari abantu bifuza ubuzima bwa mbere yuko bakizwa. Imana yacu idutabare. Imana ishimwe kuri ibyo byiza yaguhaye, izabikubyarizamo ibyiza. Ntabwo izo nzitizi ziguhagaze imbere zizahahora. Wigera ahantu wifuza nk'uko abantu bifuze ngo hariyo twigumira muri Egiputa, ahariyo tuba twaraguye mu butayu. Kugeza igihe bashidikanya amasezerano y'Imana kweza ngo ese ubundi iratujyanira iki? Iratujyanira yo gupfirayo n'abana bacu n'abagore bacu? Umuntu agashidikanya icy'Imana yari yaravuze. Imana yacu itugirire neza. Ku murongo wa kane kugeza kwa gatandatu barongera bavuga ngo twishyire umugaba dusubire muri Egiputa. Maze Mose na Aroni bikubitira hasi bubamye imbere y'iteraniro ry'Abisirayeli ryose ryari iteranye aho ngaho. Yosuwa mwene Nuni na Kalebu mwene Yefune bari mu mubare w'abatatse icyo gihugu, bashishimura imyenda yabo, bagiye kwitwarira mu maso y'Imana. Aba bantu babashije gutera intambwe bakarenza amaso inzitizi ni Yosuwa, ni Kalebu, ni Mose, ni Aroni. Nibo babashije kurenza amaso ubu butayu barimo, nibo babashije kurenza amaso ba bagabo bakomeye bari Kanani na bwa buryo hagoswe n'amabuye, bo barengeje amaso bahita babona cya gihugu Imana yabasezeranyije. Iyo rero abacu bageze mu gihe nk'iki ngiki batabasha kurenza amaso, dukwiye kwitwara nk'uko abakozi b'Imana bitwaye, uko Yosuwa na Kalebu babigenje, uko Mose yahise yikubita imbere y'Imana ngo bagashishimura imyenda yabo bagatakira Imana. Hari igihe twebwe tugira amahirwe tukarenza amaso inzitizi duhagaze imbere y'uyu munsi, ariko abo tugendana nabo ntibabishobore, ntibabashe kuharenza amaso. Uko niko dukwiriye kugenza. Dukwiye kwingingira abacu kuko hari icyo twabonye, turabizi ko yasezeranyije ariyo kwizerwa, turabizi ko itabeshya. Icyo gihe turahagarara tukabakomeza. Yemwe abasenga, yemwe abakijijwe, twebwe twatangira urugendo, hari icyo twabonye, turabizi ko Imana yacu itabeshya. Impamvu mvuga ubutumwa bwiza, impamvu mvuga ubutumwa bwiza, impamvu muri mu murimo w'Imana nuko hari ikintu mwabonye ku Mana ko itabeshya. Turasabwa rero kongera guheka aba bene wacu batarimo babirebe. Hari igihe tuba turimo dukomeza abantu bahumye amaso inzitizi zaba banye nyinshi. Muri abo ngabo hari igihe aba ari umugore wawe, ari umugabo wawe, ari abo musengana, hari abo mugendana mu rugendo, barambaraye barimo kubona amasezerano atinze. Icyo dusabwa gukora ni ukubitwarira imbere y'Uwiteka, tugatakambira Imana, tuvuga ngo Mana akora ku maso ye. Mu by'ukuri mu gihe inzitizi zatubanye nyinshi, amagambo ntaba agikora. Ubwira umuntu ngo Imana izakugira neza, kumva ari nk'igipindi urimo kumutera. Ubwira umuntu uti Imana izagutabara, akavuga ati ayo ni amagambo y'abapasiteri, ayo ni amagambo y'abavugabutumwa. Narayumvise rwose, narayarushye. Hari ahantu umuntu agera amagambo akaba adashobora kumukiza. Ariko icyo dukora, turambarira imbere y'Imana nk'uko Yesu baba babigenje, tugatakira Imana, tukambara ibigo neza, ngo Mana kora ku maso y'umugabo wanjye yongere yambare kwizera, kora ku maso y'umugore wanjye, kora ku maso y'abo dusengana bongere bambare kwizera, kora ku maso y'abo bantu bagowe, kora ku maso y'abo bantu ngiye kubwira ubutumwa bwiza, bamenye kuri Imana itari igipindi, bamenye ko utari Imana ya morali, bamenye kuri Imana ifatika. Tukabitwarira mu rugo. Ikindi gituma tubasha kwitwarira abandi bantu ni ukwibuka natwe
igihe inzitizi zari zitubanye nyinshi ni ugushidikanya ko iminsi yacu yatambutse. Iyo wibuka aho Imana yagukuye, iyo wibuka iminsi yawe yo gushidikanya, birakorohera kumva ababihagazemo muri none. Abantu bose bari mu rugendo rw'agakiza, ndabihamya ko hari iminsi y'ubukonje baciyemo, ndabihamya ko hari iminsi y'umwijima batarebaga imbere. Nk'uko nyifite, ndabizi ko n'abandi bizera benshi bajya baca muri iyo minsi, ariko Imana ishimwe ko tutajya tuyiheramo. Rero iyo dusubije amaso inyuma, tukibuka uburyo Imana yadutabaye, ikadukura mu gushidikanya kwacu, ikadukura mu gushoberwa kwacu, ikadukura muri cya gihe inzitizi zari zitubanye nyinshi natwe tutareba imbere, biduha imbaraga zo kubasha kwihanganira abandi no kubasha kubasengera. Iyo nshubije amaso inyuma muri uru rugendo rwanjye rwo kwizera muri iyi minsi mbanye n'umwami, hari imyaka yari umwijima mu buzima bwanjye. Ndibuka igihe kimwe njya mbibona mu majenda ya kera nandikagamo, hari muri 2004, hari muri 2004 ninjiye mu rusengero, hari pastor yavugaga twasengeraga muri Zion. Ngenda nibaza mutima wanjye ngo ubu ni irihe jambo bari bubwirize batarabwiriza? Mutima wanjye wari urushye, inzitizi z'ubuzima zari nyinshi ntareba imbere. Ngenda nibaza ngo ni irihe jambo bari bwigishe batarabwiriza? Ko numva ibibwirizwa byose babibwirije, ko numva ijambo ryose naryumvise. Mu gihe inzitizi zaduhumye amaso, umuntu aba yumva amagambo yose yarayumvise, ukumva Bibiliya hafi ya yose warayumvise, ukumva nta kintu gishyashya bagiye kukubwira. Ariko Imana ishimwe ko ntaretse kujya mu materaniro. Umunsi nagiye mu materaniro mu gucogora kwanjye mu ntege nke zanjye sinigeze ndeka kujya guterana nabyo, Imana ibishimire. Ariko ngenda mvuga mu mutima wanjye, mvuga ngo ubu ni iki bari bubwirize harya batarambwira? Ubu ni irihe humure harya bari bumpe? Ntarumva. Hari muri demirikate ndabifite muri ajenda yanjye ya kera. Umukozi w'Imana arigisha mu magambo yigishije, hari ahantu yageze aravuga ngo nawe uri mu buzima bufite akavuyo, utareba imbere utareba inyuma, ngo ndetse n'uwakubaza icyo ushaka n'icyo ushaka gusengera ngo ntiwamenye icyo ari cyo. Murabizi mu buzima byivanga, ukayoberwa icyo ushaka kuko ubona byose byapfuye. Ndibuka muri ajenda yanjye nshyiraho akamenyetso kameze nka denja, aka kamenyetso bandika k'icyapa, nkandikaho ndavuga ngo hari umunsi ibingibi bizaba ubuhamya, hari muri demirikate. Ndavuga Mana, sinzi iyo biva n'iyo bijya, sinzi n'uko wabigenza, n'iri jambo barimo bavuga numva ntacyo ririmo riyimarira, ariko muri ubu buzima bwanjye bumeze nk'akavuyo, ndabizi ko hari umunsi bizaba ubuhamya. Nshuti z'Imana, Imana niyo kwizerwa. Wibuke Imana yagutabaye mu bihe by'umwijima, bigutere kwihanganira abatarimo bizera Imana tuvuga, bigutere kwihanganira abahagaze mu bihe by'umwijima. Nanone nshubije amaso inyuma, ndibuka hari mu mwaka wa 1999 bijyana muri 2000, nari nkijijwe muri 1998. Hagati ya 1999 na 2000 ubuzima bwanjye bwarimo umwijima, imibereho yari kakaye, yari ikomeye impande zose, kugeza ku rwego numvaga nisabira gupfa. Buriya rero yavuze ngo Mana icyabimara ni uko wapfa, si uko yari yarabuze amavuta, si uko atari yarabonye Imana, ariko hari ibi umuntu yumva yapfa akajya mu ijuru. Nibuka twasengeraga i Remera, hari ahitwaga muri cave hafi aho ngaho ku muhanda, ngenda kuri kaburimbo, ngenda iruhande rwa kaburimbo nkavuga ngo kwiyahura ni icyaha, niyahuye wenda sinajya mu ijuru. Ariko Mana, tuma nk'imodoka ita umuhanda ingonge, negera kaburimbo cyane nkumva kubaho ntacyo bimariye. Mu buzima bw'umwijima, mwibuka ko umuntu abona urupfu akabona umwijima gusa, akabona ubutayu gusa, ntabona ibindi byiza bimubikiye imbere. Icyo gihe umugabo wanjye yari arwaye cyane, ari South Africa, ubuzima butagenda, mfite ubukene, nkajya mbona ntacyo mumariye we, nkabona ntacyo mariye abana, nkumva nta fica ihari, nkumva nta fitira ihari, nkumva imbere ntihari. Ariko Imana ishimwe ko itandetse uwo munsi, Imana ishimwe ko yakomeje kumfata amaboko nubwo ntarebaga imbere. Rero dusubije amaso inyuma, tukibuka ibyo bihe byose, biduha imbaraga zo kwitwarira bene wacu bacogoye. Iyi Mana, nshuti zanjye, niyo kwizerwa. Nitegereje ubuzima bwanjye uyu munsi, nsanga bufite akamaro, nsanga ari uwo nkomeza muri urugendo rw'agakiza, nsanga ari icyo mariye umuryango wanjye, nsanga ndi inkingi mu bwami bw'Imana. Ariko tekereza uwo munsi y'Imana indeka, Imana ntigitureka kuko ibireba ejo hazaza, ibireba imbere. Nubwo nisabiraga gupfa, ariko Imana ishimwe kutumvise iryo sengesho ry'ubupfapfa. Mwibuke ko nababwiye ngo mu bihe kwizera kwashize, mu bihe inzitizi zaduhumye amaso, biragatsindwa n'Uwiteka gufata ibyemezo bikomeye. Harimo abahita basubira inyuma burundu bakava ku Mana burundu, harimo abahita bananirwa bagacogora, ariko navuga ngo nimfa mfire no mu mwami, basi reka ngome mu Mana, nkomeze nyizirikeho. Nawe mu bihe utareba imbere, basi zirike ku Mana, ikomeze ku Mana, Imana yacu tugire neza. Ku murongo wa 7 n'uw'8, ngo babwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose bati, igihugu twaciyemo tugitatana icyiza. Aba ni babandi barebye hakurya y'inzitizi, ni Yosuwa na Kalebu, ni ba Mose, arimo avuga ngo babwire iteraniro ry'Abisirayeli ryose bati, igihugu twaciyemo tugitata ni cyiza cyane, niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Umva nshuti z'Imana, umva babwire nshuti z'Imana, muri iki gihe umuntu atareba hakurya mu nzitizi zamufunze amaso, icyo dukwiye gukora ni iki? Icyo dukwiye gukora ni ukwizirika
kuma ni ugukomeza gushakisha kwishimirwa n'Uwiteka. Uyu murongo wa munani yavuze ngo niba Uwiteka twishimira azatujyana muri icyo gihugu akiduhe, kandi ari igihugu cy'amata n'ubuki. Niba uhagaze mu bihe inzitizi zikubanye nyinshi, utareba imbere, utareba hakurya yazo, utareba n'Imana igisohoza ibyo yavuze, utareba n'ibi bikomeye urimo wibaza nka Mariya ngo ibyo bizashoboka bite, ko mbona nta hantu byava. Icyo usabwa gukora, icyo ukwiriye gukora, ni ukurwana kwa komeza kwishimirwa n'Umwami. Icyo ukwiriye gukora mu minsi yo kutareba imbere, mu minsi igoye, inzitizi zitubanye nyinshi, ni uguharanira kwishimirwa n'Uwiteka gusa. Hari igihe umuntu aba atagifite imbaraga zisenga, zizamura ijwi, abahagaze muri ibyo bihe barabyumva. Hari igihe ujya gusenga ukumva ntuzi n'icyo uri busengere. Hari igihe ujya gusenga amarira akagutanga imbere. Hari igihe ujya gusenga uvuga ariko se muri kuno mbona nsenza y'uburyo bwose, nariyirije, nakoze ijana, nakoze 30, nakoze ay'itatu, nakoze aya sekena, ukumva warasenze uburyo bwose. Icyo ukwiriye guharanira gukora no gukomeza kwishimirwa n'Uwiteka. Niwo muti yababwiye, yaravuze ngo Imana nibitwishimira izaduha kiriya gihugu. Waba mu bihe byo gucogora, ringaniza inzira zawe mu gukiranuka. Waba mu bihe udafite isengesho, waba mu bihe ubona Imana isa nkaho ibeshya, kuko hari igihe umuntu abihagaze agatangira ngo njyewe yaranyibagiwe, ngira ngo njyewe ntikinyumva. Mu bantu benshi tuganiramo umuntu umbwira ati ngira ngo njyewe ntikinyumva, ati njye numva yararekeye kunyumva nko mu mwaka wa kangahe, aha yicara kundwa. Icyo yita ubutabazi bw'Imana. Icyo dukwiriye gukora muri icyo gihe inzitizi zitubanye nyinshi, tutareba imbere, ni uguharanira kwishimirwa n'Uwiteka. Intambwe nziza gukiranuka wari warateye, wiyireka. Ibyiza urugendo wari waragezeho, aho wari uhagaze, wisubira inyuma, wisubira mu mwanda, wisubira mu bibi wari waravuyeho. Haranira kwishimirwa n'Uwiteka. Imana yacu tugirire neza. Ku murongo wa 11 ngo Uwiteka abwira Mose ati, ubu bwoko buzageza he kunsuzugura? Buzageza he kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo? Iki ngiki kirakomeye. Ni ukuvuga ngo bakomeje bavuga, bakomeje babinyega bati ntimukomere Uwiteka kandi ntimutinye n'icyo gihugu, tuzabarya nk'imitsima n'ibindi. Ariko iteraniro ryose ritegeka ko babicisha amabuye. Ni ukuvuga ngo iteraniro kuko ryari rinaniwe, kuko ryarebaga ubutayu rikabona urupfu rigatinya Abanyakanani, tekereza ko ryasabye ngo nibatere amabuye Yosuwa na Kalebu, kuko bavuze inkuru z'ibyo babwiwe n'Imana, kuko bahisemo kwizera Imana, bashatse guhita babatera amabuye. Ngo ariko ubwiza bw'Uwiteka buhita bubabonekera, ni ukuvuga ngo ntibabaye bagishobora kubatera amabuye. Ku murongo wa 11 rero, aho uyu murongo utereye ubwoba, Uwiteka ngo aravuga ngo ubu bwoko buzageza he kunsuzugura, buzageza he kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo. Mwumve iki kintu, nshuti z'Imana, umva ko Uwiteka bibona iyo twananiwe kurenza amaso inzitizi. Umva ko Uwiteka bibona iyo twananiwe kumwizera, byitwa kumusuzugura. Ubu bwoko buzageza he kunsuzugura, kuko tuba duhakanye imbaraga ze, tukavuga ko adashoboye, tukavuga ko ntacyo abashije. Ngo buzageze kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo. Aba bantu bari bananiwe kureba Kanani, suko nta bitangaza by'Imana bari barabonye. Babonye imirimo y'Imana bambuka inyanja itukura, babonye imirimo y'Imana muri Egiputa, ibitangaza bikoreka, abana b'imfura bapfa, ababo bakarindwa, babonye umwijima ukubita muri Egiputa, babonye bya bimenyetso byose Mose yari yarakoreshejwe n'Imana. Ariko bageze aha ngaha birabananira. Nshuti z'Imana, nusubiza amaso inyuma, hari ubutabazi bw'Imana uzabona mu buzima bwawe. Ariko iyo inzitizi ziduhumye, tumera nk'aho nta kintu cyiza turabona ku Mana. Kubaho ugakura byonyine, Imana ikakurinda mu myaka y'ubujiji utazi Imana, byonyine ni ukuboko k'Uwiteka. Iyo ndeba ibintu Imana yandinze, ndi umupagani ntazi Imana mu bukumi bwanjye, nkarinda ashaka ndi umupagani, nkabona ibintu Imana yandinze, nkabona indwara z'ibyorezo Imana yandinze, nkabona impfu Imana yansimbukije ntayizi, ntayitayeho, ibyo byonyine biraduhagije kugira ngo tubone ukuboko kw'Imana. Ndakwinginze, ntiwemere ko ijambo ry'Imana rikuvugaho nk'uku nguku Uwiteka yavuze ngo abwira Mose ngo ubwoko buzageza he kunsuzugura, buzageze kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo. Ntiwemere ko Satani aguhuma amaso burundu ngo inzitizi zifunge amaso yawe, wibagirwe ineza y'Imana ya kera. Mwibuke ko ikintu cyashoboje Dawidi gutsinda Goliyati, yibutse Imana yabanye nawe mu ishyamba. Imana yamutsindiye intare, Imana yamutsindiye idubu, bituma avuga ngo n'uyu mufilisiti utarakebwe nawe ndabasha kumutsinda. Iyi inzitizi zatubanye nyinshi, tumera nk'aho aribwo tugitangira urugendo n'Imana. Ariko kuva ntaraburusoro mu nda ya mama, Imana yarinzi. Kuva mama wawe na papa wawe bataragusama, Imana yari ikuzi. Waba warasamwe mu buryo bwemewe, waba warasamwe mu buryo butemewe nk'uko isi ibivuga, uko wavutse uko ariko kose, Imana yari ikuzi. Rero wimera nk'aho utangiranye n'Imana uyu munsi, Imana yakurinze utanayizi, uyu munsi sibwo iri bukureke. Rero iyo duhakanye imbaraga z'Imana, Uwiteka nuko abibona, uko yabwiye ubwoko ngo bazageza he kunsuzugura, bazageza he kutanyizezwa n'ibimenyetso byose nakoreye hagati muri bo. Imana yacu idutabare.
kugwa mu butayu bitukisha izina ry'Imana. Iyo tugeze hagati tugahakana imbaraga z'Imana, bitukisha izina ry'Imana. Imana yacu idutabare. Mose yakomeje yinginga Imana muri iki gice cyo kubara 14 ku murongo 15 na 16. Imana yari imaze kurakara ivuze ngo ngiye kubica birangire, nzagukorera ubundi bwoko bukomeye muzakomeze. Mose abwira Imana avuga ngo none niwica ubu bwoko nk'umuntu umwe, amahanga yumvise inkuru zawe azavuga ati Uwiteka ananiwe kujyana ubu bwoko mu gihugu yarashyiye ko azabuha. Icyo ni cyo cyatumye abwicira mu butayu ngo Uwiteka abantu nibumve inkuru zawe bakamenya ko twatangiranye urugendo kuva muri Egiputa, bakamenya ko wabanye natwe kugera duhera amazi mu butayu ukatugutungisha manu ukatwambutsa inyanja itukura, ariko bagasanga wabiciye hano hagati ngo bazagira ngo wananiwe kubageza mu gihugu wari ubajyanyemo. Iyo tuguye mu butayu bitanga inkuru hirya no hino ngo Imana yananiwe kumukiza, Imana yananiwe kumutabara, Imana iri he. Hari inkuru mbi bitanga mu baduteze amatwi. Niyo mpamvu ngusaba kwikomeza ku Uwiteka kugeza igihe ikikuriza uyu munsi kizahindukiramo ubuhamya, kugeza igihe cyitwa inzitizi uyu munsi kizahindukiramo icyubahiro cy'Imana, kugeza iki gihe ikiguhagaze imbere uyu munsi uzacyambuka ukagera hakurya y'urugendo. Imana yacu itugirire neza. Ndakwinginga nkubwira ngo mu misengere yawe ubwira Imana ngo Mana, nubwo ntabyumva, nubwo ntazi uko bizagenda, ndagutegereje. Sinzi uko bigenza, sinzi uko bikora, ariko mpisemo kugutegereza. Mbibutsa inshuti zanjye, kwizera kuzanwa no kumva. Hari igihe kudushiramo, hari igihe inzitizi zidufunga amaso, ariko kwizera kuzanwa no kumva. Komeza utege amatwi ijambo ry'Imana, komeza ube mu bihe byo gusenga n'igihe ibyo abandi barimo basengera wowe utarimo ubyumva. Njye nsubiza amaso inyuma nkibwira ngo ahari cyamfashije mu rugendo rw'agakiza, ahari cyamfashije mu rugendo rwo kwizera, nuko mu bihe by'umwijima w'ubuzima bwanjye ntigeze ndekera kujya mu nzu y'Imana. Nahoranaga umwete wo kujya mu nzu y'Imana nubwo nabaga ntizeye hari aho ibiri buvuge. Nahoraga mfite umwete wo kujya aho basenga nubwo hari aho nabaga ntakizeye iyo Mana itabara abandi. Nkabona ubuhamya buratambutse, nkabona undi muntu aratabawe, nkabona undi nagiriwe neza. Ariko mvuga ngo reka nkomeze ntegerereze ahangaha. Ndakwinginze kwizera. Iyo umuntu yigunze akava mu bandi bizera, iyo umuntu arekeye kumva ijambo ry'Imana noneho kumushiramo burundu. Rero ikintu kidufasha muri uru rugendo igihe inzitizi zitubanye nyinshi ni ukujya ahantu hari butwongerere kwizera. N'igihe utabyumva, n'igihe ubona abandi basenga bagasa nk'abasubizwa, wowe ntusubizwe. Wiva mu nzu y'Imana, wiva mu bizera, wikwikingirana wenyine, wirekera kumva ijambo ry'Imana, rishyire mu matwi uryumve. N'igihe wumva ushobora kuvuga ngo ni igipindi cyangwa utansa, Imana dutera morali. N'igihe wavuga ngo n'ubushize yarabitubwiye, n'igihe wavuga ngo pasiteri ngiwe n'ubushize yarabituganiriye, wirekera kumva ijambo ry'Imana. Kwizera nshuti z'Imana kuzanwa no kumva. Murabizi mu Baroma igice cya 10 umurongo wa 17 aravuga ngo dore kwizera guheshwa no kumva, no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Kumva ijambo ry'Imana ni ibyo kurya bitunga umuntu uri mu rugendo ku rwego ntabona uko mbabwira. Muribuka igihe kimwe cyagiye Yesu ari mu butayu, Satani yaramwegereye arimo ambwira ngo hindura aya mabuye imitsima urye. Yesu aramubwira ngo umuntu ntatungwa n'ibyo kurya gusa, ahubwo atungwa n'ijambo ryose riva mu kanwa k'Imana. Njya ngira agahinda iyo abizera badahaye agaciro ijambo ry'Imana, ntabwo bazi uburyo ritunga abantu. Njye burya yaramperekeje mu rugendo rwo mu butayu, ryaramperekeje ntareba imbere, ryamazemo uko kwisabira urupfu, numva nifuje kubaho kugira ngo mbereho Kristo, kandi nimfa bizambere n'inyungu. Numva nifuje gukora icyo Imana yansaba gukora cyose, nta handi hantu mbikuye atari uko warambitsweho ibiganza, ari iri jambo ritubera umutsima muri uru rugendo rusa nk'umwijima. Iyi si yuzuye umwijima, nutsinda kimwe uzagenda imbere usanga hari ikindi kigutegereje. Ni ku isi imeze. Nugira ubuhamya muri kimwe uzongera wigira imbere ukeneye kongera kurwara. Ni ku isi imeze. Ikintu kidutunga ni uguhora turya ibi byo kurya byo mu mwuka, tugahinduka abantu badashiramo kwizera, tukabwira Satani tuvuga ngo niba Imana itwishimira buriya bwoko tuzaburya nk'imitsima, niba Imana itwishimira izadutuza ikanani, niba Imana itwishimira izasohoza ibyo yatuvuzeho byose tukiri hano mu isi. Rero kwizera guheshwa no kumva, ntabwo kwizera gusengerwa. Hari igihe umuntu ambwira ati sinjye sinjabasha kugira kwizera, njyewe byarananiye. Nkamubaze se umwuka wawe uwugaburira bingana iki? Ese ubuzima bwawe bwa mo imbere ubutunga bingana iki? Uko umuntu wa mo imbere umugaburira niko kwizera kwawe kuzakomera. Rero kwizera ntabwo kuzana no kuvuga ngo reka ngusengere, no kwizera guheshwa no kumva. Kumva tukubwishwa no kumva ijambo rya Kristo. Abigishwa ba Yesu igihe kimwe barambwiye ngo twongerere kwizera, arababwira ngo nubwo mwagira kwizera kungana n'akabuto ka sinapi mwabwira uyu mukumbi ngo shingurwa ahangaha utabwe. Ahandi hantu baramusabye ngo twigishe gusenga nkuko Yohana yigisha abigishwa be gusenga, abigisha gusenga ariko ntiyigize abigisha cyangwa se abasengera isengesho ribazanira kwizera, kuko kwizera kuzanwa no kumva. Uko utindana n'umwami ugenda wumva icyo avuga
niko kwizera kwawe kuzamuka. Uko umara igihe udatega amatwi icyo umwami avuga, uko umara igihe udatega amatwi ijambo ry'Imana, niko kwizera kwawe kuzanyunyuka. Kandi iyo kwanyunyutse, amaso yacu akabikira ku nzitizi, ntabwo tubasha kureba hakurya i Kanani ngo tumenye aho Imana itwerekeza. Imana yacu itugirire neza. Ndifuza kugera ku musozo hanyuma tugasenga. Ngusaba, nongera kukubwira ngo n'igihe utabyumva, bwira Imana ngo Mana, nubwo ntazi kubigenza, icyakora ndagutegereje. Nubwo ntazi kuzabikora, ariko mpisemo kukwizera. Kwa kundi Yesu yabwiye Mariya na Marita akavuga ngo nimwizera murabona ubwiza bw'Imana, ubwira Imana ngo mpisemo kukwizera. Wongere uvuge nka Yobu ngo nubwo napfa napfa nkwiringiye. Imana yacu tugirire neza. Tugiye gusenga, ejo tuzakomeza, turebe uburyo no kurenza amaso inzitizi bibeshaho abizera kandi bikabagwiriza ubutsinzi mu buzima bwabo. Reka nkubaze tujya gusenga, ese inzitizi zikubanye nyinshi, uhagaritse umutima w'ibisa n'ibyanze kurangira? Ese n'abawe bakuye amaso ku masezerano y'Imana? Imana ntibayizi, ntibanayizera? Reka dufatanye gusenga no guhamagara Imana ku giti cyawe, kugira ngo ukomere numara gukomera ukomeze abandi. Tekeze iyo bari abantu bajya gutata, bose bakagaruka bavuga inkuru z'incamugongo nk'uko babandi icumi bazivuze. Ariko amahirwe, Imana ishimwe ko hari Yosuwa na Kalebu bashobora kuvuga ngo Imana nibitwishimira, izadutuza muri kiriya gihugu. Imana ishimwe kuri mwumva ijambo ry'Imana. Imana ishimwe ko ufite ibihe byo gusenga. Imana ishimwe ko igufite kugira ngo uhagarare mu cyuho cy'abawe, uhagarare mu cyuho cy'abera benshi bacogoye, ukomere numara gukomera ukomeze abandi. Urisengera ku giti cyawe, ubwira Imana ngo Mana, nubwo ntabyumva, nubwo ntazi uko nabigenza, ariko ndagutegereje. Hanyuma kandi dufatanye no gusengera abacu. Impamvu harimo abacu batarakizwa nuko Imana tuvuga batayumva. Imana tuvuga ntabwo bayizi, ntabwo bayihaye agaciro, ntabwo bazi ibyo ari byo, bumva ari igipindi. Ariko ubutabazi bwawe, gukomera kwawe niko kuzabereka ko Imana ihari. Nugamburura n'abahari aho bashobora kugwa mu butayu, ariko imbaraga z'Imana zirahari. Itararetse Petero ngo agume mu byo kuroba, yarahamagariwe kuroba abantu, ntizakureka. Itararetse Eliya nubwo yisabiraga gupfa, ahubwo akazamurwa mu igare ry'umuriro, nawe ntizakureka. Itararetse abera benshi, yagiye ikomeza. Itararetse abandi bera benshi bafite ubuhamya, nawe ntizakureka. Reka dufate akanya dusenge. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza, Imana ibiyereke, Mwuka w'Imana gukoreho, Mwuka w'Imana asohoze iki ijambo rye ryadutumweho uyu munsi. Reka dufatanye kwisengera, twihereho hanyuma dusengere n'abacu. Reka wongere ugarure ubuzima bwawe mu biganza by'Imana. Sinzi inzitizi ziguhagaze imbere, sinzi ibyo wibaza, hamagara Imana. Data, mu izina rya Yesu turagushimye, tugushyize hejuru. Uri Imana y'imbaraga, uri Imana yo kwizerwa. Tumaze imyaka tubona ubwizerwe bwawe, turasoma ubwizerwe bwawe muri Bibiliya. Uri Imana iri fidele, uri Imana yizerwa. Ngo nubwo abantu bose bahinduka abanyabinyoma, ariko wowe ntushobora kubeshya. Ntugira igicu cyo guhinduka, ntujye uhinduka. Uko wari uri kera ni kuri na n'uyu munsi ni kuzaho iteka ryose. Twabonye ineza yawe aho twakomenyeye, twashubije amaso inyuma, twibuka ubutabazi bwawe mu myaka myinshi tutari tukuzi. Iyo dusomye Bibiliya turakumva, twumva ubuhamya bw'abera benshi, turakumva. Uwiteka we, dufite ubuhamya ku giti cyacu, dufite ubuhamya dusoma mu ijambo ry'Imana, dufite ubuhamya bw'abandi bakiranutsi benshi wagendanye nabo. Ntujye ureka abo wahamagaye, ubana nabo iteka ryose. Nongeye kuguhamagara kugira ngo ukomeze abahungu bawe n'abakobwa bawe muri uyu mwanya, muri aya masaha, muri iki gicuku arimo bashaka mu maso yawe. Ndakwinginze ngo ukomeze amaboko y'umukobwa wawe yaracogoye, ukomeze amaboko y'umuhungu wawe warunaniwe. Muhe Mwami kugira icyo areba hakurya y'izi nzitizi zihagaze imbere y'ubuzima bwe. Sinzi ibimugoye, sinzi ibihanganye nawe, sinzi birimo bimugamburuza, ariko ndakwinginze uyu mwanya turimo dusenga, muha amaso yo kureba hakurya. Kuko Kalebu na Yosuwa bibonye batuye i Kanani, bakabona Imana ibarwanirira, Uwiteka Mana nyiringabo, kandi bataraturayo, Abanyakanani bagihari, yo bigikomeye, ariko bakareba batuyeyo. Ndakwinginze ngo usange abahungu bawe n'abakobwa bawe, ubahe kurenza amaso inzitizi, ubahe kwambutsa amaso barebe hakurya. Erega iyo nta kintu umuntu yabonye biragoye Mwami ko yakomera. Muhe kongera kwizera ijambo, reka izi ijambo ryawe ryongere rigire ubuzima muri we, ryambara umubiri, rireka kuba inyuguti zanditse ku rupapuro, ryambara umubiri, rihinduka rifatika, kugira ngo bibashe. Uwiteka Mana nyiringabo, mwambike imbaraga. Muhe kubona urugo rwe rwazutse, muhe kubona urubyaro rwe rwakijwe, muhe kubona ubukungu bwe bwakize, muhe kubona ubuzima bwe mu mwuka bwatoshye, afite imbaraga zitsinda icyaha. Muhe kwibona yabohotse, atari imbata ya Satani, adatsikamiwe n'ibimwanzi Satani yashyize ku buzima bwe. Muhe kwibona arimo gukorera, aguhesha icyubahiro muri iyi si y'abazima. Muhe kwibona Mwami asohoza ibyo wamugambiriyeho. Muhe kwibona nk'uko wowe umureba. Erega ijambo ryawe ryara
ngo iminsi yacu yose yanditswe mu gitabo cyawe hatarabaho n'umwe. Uwiteka Imana ikomeye, hari ibyo wanditse ku buzima bwanjye, hari ibyo wanditse ku buzima bwe, hatarabaho, atarasamwa mu nda ya mama we wari umuzi. Ni kwabwiye umukozi wawe uramubwira ngo atari urusoro rwa mama, atari urusoro mu nda ya mama we, wari umuzi, wari umushyiriye ku muhanuzi uhanurira amahanga. Hari ibyo washyiriyeho uyu mugabo, hari ibyo washyiriyeho uyu mugore, hari ibyo washyiriyeho uyu mukobwa n'umuhungu, hari ibyo washyiriyeho ubuzima bwabo. Ndasenze ngo nibambare imbaraga, nibahagarare mwami kugeza igihe babisingiriye, kugeza igihe basohoje icyo wari waragambiriye kubakoresha. Abahagaze mu bihe byo gucogora, abameze nka Petero barimo bava mu mihamagaro, barimo bava mu byo gukiranuka, barimo bava mu by'agakiza. Ongera ubasangishe ijwi ryawe ryiza rihumuriza, ongera ubasange mwami bamubambika imbaraga abuzuye ubwoba bashobewe, ongera ubasange mwami waba. Mariya yarabajije ngo bizagenda bite ko ntaryamana n'umugabo, aramubwira Mareka, aramubwira ngo umwuka wera azamuzaho, umwuka wera ajya asohoza ibitashobokaga, umwuka wera ajya ku byapfuye bikazuka, umwuka wera ajya ashyira inzira aho zitari, mushyira inzira aho zitari, mwambika imbaraga, akomeza amaboko. Nongeye gusenga Uwiteka Mana Nyiringabo, sanga abacu batakuzi, sanga abagore bacu, abagabo bacu batakuzi, bapfiriye mu nzoga, bapfiriye mu biyobyabwenge, bapfiriye mu byaha, bapfiriye mu busambanyi kuko kutakumenya. Bahe mwami amaso akubona. Erega Uwiteka Mana Nyiringabo, ijambo ryo ryaramwe ng'umutware w'iyi si yabahumye amaso kugira ngo mucyo butumwa bwiza utabarasira, babashe kurunguruka ibyo mu ijuru, babashe kurunguruka ineza yawe, babashe gusogongera ku rukundo rwawe Kristo. Ibi bipfuye babivamo ariko ntibarabibona. Ndasenze mwami kugira ngo buri muntu wese uhagarariwe kuri iki gishushaniro umukoreho, kora ku mwana we, kora ku mugabo we, kora ku mugore we, kora ku muvandimwe utakuzi, kora ku mubyeyi utakuzi. Uwiteka Mana Nyiringabo, ukore ku maso ye. Eregura Imana y'amasezerano, waratubwiye ngo uzadukizanya n'abacu, nitwizera gusa turakira nabo mu rugo rwacu, waratubwiye ngo isezerano ni iryacu n'abana bacu ndetse n'abahazahamagarwa hanyuma. Soza iryo sezerano ku miryango yose ihagarariwe hano hantu mwa. Ndakwizeye, nizeye imbaraga zawe, nizeye ubuntu bwawe. Nongeye kuvuga uburinzi kuri aba bahungu bawe n'abakobwa bawe, ndavuga uburinzi ku itorero ryawe, ndavuga kugirirwa neza kwawe mwami wabami. Reka batwikirwe n'umwuka wawe, reka umwuka wawe ashyire inzira aho zitari, reka amaraso yawe ababundikire, mwasatane n'abashaka ababure aho bari bararashwe mwami, reka uyu mwanya bomorwe, aho mwasatane yari bakubise umwambi mu cyico cyo kwizera kukwarurambarara, reka uyu mwanya bongere bomorwe, bongere babyuke nk'ingabo, bongere bahaguruka ari abanyembaraga. Ijambo ryawe ryarambwiye ngo ubwoko bwawe bwavaga muri Egiputa, bahari bamaze imyaka ari abaretwa ariko ngo basohotse nk'ingabo, ingabo z'Uwiteka. Reka aba bahungu bawe n'abakobwa bawe bahagarare nk'ingabo, ingabo witeguye gukorana nazo muri iki gihe cya nyuma. Ntiwemere kwagwa mu butayu, papa. Ntiwemere ko ubuzima bwe bugarukira aha ngaha, mwinjize mu bwiza wamugeneye, mukoreshe ibyo wamugeneye muri none, kugeza igihe azatahira i Siyoni mu gihugu cyo mu ijuru. Mbasabiye umugisha, mbasabiye ijoro ritandukanye n'andi majoro yose yatambutse, mbasabiye kwinjizwa mu minsi yo guhembuka, mbasabiye kwinjizwa mu minsi yo kukubona. Erega umuntu yarengeje amaso inzitizi arakubona, akubona aho abandi batakubona, akakumva aho abandi batakumva. Reka Uwiteka Mana Nyiringabo bibabere umugabane, amaso yabo naheze babashe kukubona, amatwi yabo nafunguke babashe kukumva, abatahirwa kumva ijwi ryawe, ongera ubasange mu nzozi, ongera ubasange muri conviction y'umutima, ongera ubahembure. Abari babihagazemo kubwa ikinyabupfura ariko batakikumva, bagaruke Uwiteka Mana Nyiringabo, bagarukeho. Abisabiraga gupfa bagarukeho, wibutse ko ari ibyo ugomba gukorana nabo muri none, kugeza ku munsi wabagenewe ko ari bwo bazarangiza urugendo rwawe. Ngaho komeza abakozi bawe mwami, komeza amaboko yawe. Uwiteka we, komeza amavi yaratentebutse, komeza amaboko yarasukumye, bambika imbaraga, hagarana nabo, biyereke Uwiteka Mana Nyiringabo. Icyubahiro cyose nikikugarukire. Nongeye kuburizamo imigambi yose y'umwanzi Satani ku buzima bwabo mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ibikorwa bya Satani aho byaturutse hariho hose, amagambo y'amatongerano yaboherejwe aho yaturutse hariho hose, uyu mwanya nyambuye imbaraga n'ubushobozi kubw'ubutwari n'ubushobozi wampaye mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndabavuga ko ibyiza, ndabahesha umugisha iburyo n'ibumoso, ndabahesha umugisha impande zose, kuko wavuze mwami ngo bafite umwete wo kumvira amategeko yawe bazahabwa umugisha. Reka umugisha bawuhabwe mwami wabantu, reka abeho itandukaniro. Urakoze papa, icyubahiro cyose nikikugarukire, ni mu izina rya Yesu dusenze, amen.